harimbaraga imbaraga zikizindwara zananiranye izo zirari harimbaraga imbaraga ziruta izindi imbaraga zose zo mwiza Yesu. Yesu nashimwe cyane nshuti y'umusaraba, reka twongere twibukiranye ku mbaraga z'umwuka wera. Turasoma mu bice bitatu muri Yohana 1:8, aho Yesu yabwiye Nikodemu ngo umuyaga ngo uhuha aho ushaka ngo kandi ngo ntabwo ngo ubasha kurebesha amaso ngo ariko icyo ukozeho urakibona. Yesu yarabwiye Nikodemu ngo umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Noneho aramubaza ati se nakongera kujya mu nda mama nkavuka ndi mukuru? Aramubwira ngo ni gute wawe uri mwarimu wigisha ibintu by'umwuka ariko ukaba utazi ibyo mvuze? Amuha urugero rw'umuyaga. Rero uwo muyaga uhuha aho ushaka kandi ntushobora kuwubonesha amaso, niko n'umuntu w'umwuka amera. Ni ukuvuga ngo ushobora kubona umuyaga ntabwo ugira isura, ntugira ishusho, ntugira ibara, cyakora yujura wumva iyo umuyaga ujura wumva, ariko ntiwavuga ngo umuyaga urera cyangwa urirabura. Cyakora icyo utwaye cyo, iyo utwaye ikintu cy'umutuku ubona ari umutuku, watwara ikintu cy'umukara ukabona ni umukara, ariko ubwawe ntugaragara. Niko n'umwuka wera amera mu buzima bwacu. Ntabwo ushobora kurebesha amaso y'umubiri ngo ubone umwuka, ariko icyo umuntu umwuka amukoresheje urakibona. Kuvuga ikirebo nshaka kuvuga ko turemye ku buryo dufite aho tugarukira rwose, kandi ugomba kubyemera ko ufite aho ugarukira mu buryo bwose. Hanyuma ukabuze rero ko umuyaga uhuha aho ushaka, kandi wabaza umuyaga ngo wa muyaga gusa gute uvuye aho urajya he? Niko n'umwuka wera amera. Rero iyo tuvuga ngo umuntu akeneye umwuka wera, abantu ushaka kubitekereza mu mubiri nka Nikodemu bakibaza ngo umwuka wera arabasa gute, biragenda gute? Oya, uwo uramwemerera gusa ngo Mana nkoresha. Umwuka wera arakenewe kugira ngo adukoreshe ibintu ubwenge bwacu butabasha gutekereza, adukoreshe inyamaboko yacu atabasha gukora, atugendeshe aho tutagombaga kujya, atuvuge icyo tutagombaga kuvuga. Kandi nibyo byatumye intumwa bavuga bati ko tuzi ko ari abaswa, ubwenge n'ubuhanga babukuye he? Ni ukuvuga ngo umuyaga ari wabahushyeho, ntibabona umuyaga, babona icyo umuyaga ukoze. Ni kuri Pentekote niko byagenze, ndetse n'abari mu cyumba cyo hejuru ngo haje umuriri ngo umeze nk'umuyaga mwinshi ngo uhuzurize bari bakwiramo bari bicayemo. Ngo nuko haboneka ibisa nk'ibirimi by'umuriro, buri wese ku mutwe we haboneka ikirimi cy'umuriro, ngo bavuga mu ndimi nshya, ku buryo n'abari baje muri Yerusalemu bumvise ibyo bavuga. Izi ndimi bavugaga zari indimi z'abantu bumva, ariko bakazivuga neza. Ntugire ngo bavugaga indimi bavugaga Imana mu rurimi buri wese yumva mu isoko. Buriya rero impamvu umwuka wera ari mwiza, ni impamvu dukeneye umwuka wera, ni uko umwuka wera ashobora kuvuga mu rurimi abantu bose bumva. Nawe tekereza ibyabaye Yerusalemu mu bice bibiri byakoze intumwa, haje buzuye umwuka wera bavuga mu zindi ndimi nshya, ariko bavuga mu rurimi rw'abari mu isoko. Mu mpamvu ituma dukeneye umwuka wera ni ukubera ko ntituzi neza uburyo twavugamo Yesu tubwira abantu mu mico yabo. Abantu bafite imico babamo, bafite imigenzo babamo, ntabwo dufite ukuntu twavuga Imana ku buryo umuntu twayimubwira. Kubera iki dufite izo limitation? Ni ukubera ko natwe dufite amateka. Petero afite amateka y'i Galilaya, kandi afite amateka y'ubwoba, afite amateka yo kutiga. Umwuka w'Imana rero yari akwiye kuza kuri Petero kugira ngo
wa muntu nyine ufite ahagarukira ufite aho amateka yamushyize yamushyize cyangwa yamugejeje ahabwa izindi mbaraga zituma umuntu wese urebye uwo muntu avuga ngo izi mbaraga n'ububwenge buvuye ku batize bigaragara ko bavugaga nk'abantu bize n'impamvu rero dukeneye umwuka wera ni kugira ngo tubashe kuvuga Yesu ku buryo umuntu wese abasha kumva Imana mu rurimi yumva mu buryo bwe yumva ubu dufite abantu tugoye kubwira Yesu kubera ko n'abakomeye n'abategetsi n'abayobozi bafite ibintu tudafite yewe nuvuga Yesu nawe ubwe ntari hari iby'abakeneyeho ni gute wavuga Yesu muri abo bantu rero ariko pandekotije urana ko Petero yahise avuga Yesu ku rwego abantu baraho bose bikubita hasi ibyo avuga bakabyumva nabo ibyo bavuze bamusubiza bakabyumva bavuza ngo dukore iki reka ron kubwire kuvuga Yesu mu mubiri ntabwo zabishobora kose ntabwo zashobora kubera ko nawe umubiri wawe ufite ibikugose ufite aho ugarukira kuvuga Yesu mu mubiri ntabwo bizarangira bitanze umusaruro mureke dushaka umwuka wera nubwo tuzabasha kuvuga Yesu mu buryo abantu bamwumvamo Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu amen. Baby.